Agaseke kamakuru mu karere ngapfundure muri Uganda umunyamabanga wa leta muri ministeri y'imari ushinzwe ushoramari Evelyne Niyitaba igiteramo kumbuga nkoranyambaga abanyakinya baramwota nyuma yo kwemera ko muri 2021 batsindwaga amatora y'abadepite imodoka yari yahawe abaturage yayishubije ikinyamakuru Destiny Nite cyo muri Kenya cyanditswe ko abanyapolitiki bakinye basanganwe ingeso yo kujya mu mahanga ngo bakunde babone amafaranga y'insimbura mu byizi bakaba barazibujijwe bashobora kujya kwigira kuri Uganda bene umujinya w'umuranduranzuzi wafashe Minisitiri Evelyne Niyitaba akihenura ku baturage banze kumutora uyu muriro ku mihanda ujya kwa akaba atangijwe n'uruga rwitwa Africa Fact Zone kuri X yahoze ari Twitter rwanditse ko umunyapolitiki muri Uganda yatsinzwe amatora yimura ku baturage banze kumutora bamburi imodoka itwara abarwayi yari yarabahaye abanyakinya baje nk'iyagatera bavuga ko cyari igihuha nta muntu utekereza wakora ikintu kigayitse nk'icyo ngicyo Minisitiri Evelyne Niyitaba yarabangutse avuga ko iki kinyamakuru kitabeshya ati koko nishubije ambulance yanjye nari nabahaye abantu urya ni ndashima kubanze kuntu urumva bari kuba bagenda mu y'imodoka ngo uyimarire iki mu kugaragaza ko adateye ipfunwe n'ibi ngibi ati muzasoma amagarati ya 6:7 haranditse ngo ikibibye n'icyo usarura akimara kwemera ko yatsa ambulance abaturage bo mu karere ka Koboko abakoresha urubuga bamubwiye ko ntasore na nyagira nawe mu kubereka ko yazishize koko ati kibasitsana nanayigurishije ntibazongere kurwara perezida buriya munota wa kinyana aherutse gukuraho ingendo zo mu mahanga ku bategetsi b'igihugu cye ngo uyu mwanzuro ushobora kutazanezeza bamwe bagizweho ingaruka nabo bakaba bazakora nk'ibya Evelyne Niyitaba muri iki kiganiro cyitabiriwe n'abarirwa mu bihumbi baje kwanzura ko umunyapolitiki wo muri Uganda yaba ari umushizi w'isoni nakurikije uko yandika nyakubahwa Evelyne Niyitaba azwiho kutarya indimi kuri Twitter yasubizanye n'abakemanga uburanga bwe dore ko akunze kwifotozanya n'umugabo w'abishimanye bakamubwira ko bataberanye nawe akabasubiza ko yamushatse bose bahari si Minisitiri Evelyne Niyitaba wakoze agashya kirasamano muri Uganda kuko umucuruzi witwa Richard Kavuma wo mu karere ka Mpigi mu mudugudu wa Tiribogo yigize nka ndebe wigeze kugerageza inshuti ze mu bitabo by'imyandiko yo mu Rwanda abeshya abantu ko yapfuye agamije kureba abakunzi n'abanzi atungurwa no kubona umuntu utarababajwe n'urupfu rwe wa mbere ari umugore we ikinyamakuru rero mu mutekano cyane ko tariki 26 ukwezi kwa cyenda umugabo yabeshye ko yapfuye agamije gusuzuma inshuti n'umuryango ngo arebe abakunzi n'abamuho kubera ibyo bamuriraho inshuti za hafi ngo zaracyacyanye ngo akingurwe mu cyubahiro nk'umugabo uzi kubana zitungurwa no kumusanga mu kazi ke bisanzwe icyo gikorwa bamwe bakigaye bavuga ko nta mugabo wo gukora amabwa nkariya abandi bavuga ko kuba yasuzuma inshuti n'abanzi nta kibazo biteye Bwana Kavuma yavuze ko yabeshye ko yapfuye agamije kureba niba abantu bamukundaga bazababazwa n'urupfu rwe agasanga mu muryango hari inkuru nziza ndetse no mu muryango we umugore we ngo yarabyumvise agatima akamama ku mitungo yicinye icyara uyu mugabo w'imyaka 45 ngo imibanire n'abana agiye kuyindura kuko bakunda ibyo baho ugihumeka ariko cyane cyane ngo agiye guhindura uko yitwara ku mugore we kuko yatunguwe no kubona atarababajwe n'inkuru mbi nk'iyi nubwo bwose Bwana Richard Kavuma avuga ko yashakaga gusuzuma inshuti ntawamenye igihe azapfa bya nyabyo ko abantu batazanga kuza kumushyingura bazi ko ari bimwe byasanganwe byo kwipfusha agamije kugerageza abantu sinashingura ibirenge muri Uganda ntababwiye ko bashyigikiye umunyapolitiki cyangwa niba batiwamenyekanye nk'ubu wenda utavuga ari ubutegetsi bahaye gasopo kutazateza akavuyo ku kibuga mpuzamahanga cya Entebbe ku wa kane ubwo bazajya kumwakira akubutse mu mahanga muri mobilisation polisi ya Uganda yasabye abantu kuzitonda kuko amategeko azakurikiza uko yanditse hari itsinda ry'abarwanakekaho muri NUP ryashaka kujya kurara ku kibuga cy'indege rimutegereje ritazamubona kuko inzego z'umutekano zabaye zibabitse ngo bazamenye amakuru y'abafunguwe nararanganije amaso umunyamakuru byandikirwa mu Burundi abanyamakuru bakize amakaramu ku mpapuro barandika banditswe abaturage muri komini Nyanza Lac mu ntara y'Amakamba bahangayikijwe n'ikibazo cyo kutagira ubwiherero ku barobyi mu kiyaga cya Tanganyika bigatuma abarobyi n'abaturiye biherera ku mazi y'iki kiyaga kandi yari abaturage bayakoresha abaturage baganirije SOS Mirimo bavuze ko ubwiherero bwari ku mucanga wa Tanganyika bwuzuye hasigaye ubucuruzwa bukeneye inshuro imwe gusa cibwa amafaranga 200 ibi ngo biratuma abaturage biherera yabo ibikomeye cyangwa se byoroshye mu mazi y'ikiyaga abaturage bakaba bahangayitse kuko hari amakomini baturanye mu ntara ya Rumonge bugarijwe n'icyorezo cya kurira aba baturage bavuze ko bakwiye gushaka ubwiherero kuko kwiherera mu mazi biratuma hari abaturage mu makomini asanzwe yakoresha bakoresha amazi mabi yaba kuyatekesha cyangwa se kuyanywa nko muri segiteri mukungu ubusanzwe ntibagira amazi bakurishaga ya Tanganyika abategetsi b'amakomini aturi iki kiyaga cya Tanganyika bavuze ko abaturage babo bakennye ku buryo batabasha gutunganya ubwo bwiherero nko kuvidura hakenewe abagira neza babafasha ikiyaga cya Tanganyika gifite abantu 5 abantu bajya kwicara ku mucanga kandi bose ngo nta bwiherero ndetse ngo bamaze iminsi yavuga indwara yakorera kubera umwanda agaseke k'amakuru mu karere ngapfunikire muri Kongo cyinjiza abanyamakuru bakojeje ba muri no barandika banditswe komisiyo y'amatora ya Kongo yakiriye kandidatire ya Moise Katumbi umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi buriho ushaka guhatana intebe y'umukuru w'igihugu mu kwezi kwa 12 radio kapu ivuga ko kandidatire ya Bwana Katumbi yajyanywe n'umunyamategeko we Maitre Herve Yakese wamuhagarariye uyu munyamategeko yabwiye abanyamakuru ko iyi kandidatire itanzwe mu gihe igihugu kiri mu ikorosi rikomeye cyane cyane nk'urupfu rwa Depite Gerube Okende
ndetse n'ubwicanyi bwahitanye abantu 1000 bari mu mujyi wa Goma bigaragambye ko bamagana ingabo za Monusco kandi bicwe n'ingabo za leta. Maître Elvedi yakase yavuze ko gushaka kwiyamamaza kwa Bwana Moise Katumbi ari igisubizo cy'ubusabe bw'abaturage baherekera bamusaba kurengera igihugu. Kuwa kabiri uyu mugabo yangiwe gutanga kandidatire ivuga ko yaba harimo amananiza, ariko komisiyo y'amatora yavuze ko hari ibyangombwa bitari byuzuye cyangwa se bitari umwimerere bashakaga. Kwaza nakabona kwiyamamaza harimo ikigaragaza ko atafunzwe n'icyerekana ko ari umwene gihugu wa Congo Kinshasa. Moise Katumbi wabaye umuntu wa 8 utanze kandidatire ngo zategeke Congo Kinshasa nyuma y'abantu nka ba Matata Ponyo, Lajabote Babu, Constant Mutamba, Frank Diombo, Lex Kazadi, Adolphe Muzito ndetse na Denis Mukwege.